Nitwa Tito, ndi umwana muto, ncuruza ubuto hepfo gato muri marato ya Gatoto, ku ruparato ruto ruto, gakunu na gato batera akabuto kagwa muri gato, dusangayo bato, turababaza ati: "Ese bato, kunywa ikivuguto ukora marato?" Baradusubiza ati: "Mujye muva ku bikarito." Birababaje, biteye agahinda, ni inkuru idashimishije, ariko Yobu yaravuze ngo mu isi turi, mu isi dufashe igihe mu ntambara. Ngo papa. Inkuru y'abana iteye agahinda. Bene data, Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, abari hanze y'u Rwanda n'abandi bose baduteze amatwi ba diaspora bose, ndabinginze kugira ngo mumfashe dusengere aba bana, kandi ufite icyo wabakoreraho wabakuraho n'umugisha. By'umwihariko gavumenti, leta nayo ishyiraho akayo. Ni abana batawe, ni abana bafite ababyeyi bombi, mama na papa, ariko barabataye, babata mu nzu y'ubukode, aho babasize mu bukode barabirukana. Kugeza iyi saha, ku bana ku myaka yabo itarenga 3, ndari mu myaka ngira ngo 7, turaje tubatege amatwi tubumve. Bagiranye n'ikiganiro Urugendo TV. Abana rero ubakurikirana no ku Nkuru Nyayo TV no kuri Bavuge Theogene Official. Ni ibintu bibabaje kandi biteye agahinda, aho abana babataye, ntacyo None bafite cyo warategereje ko agaruka kurya, waramubuze. nta mwambaro, nta kwiga, bari kurara mu Nigeze kiraro. kumva mu baturanyi ahangaha barimo kuvuga ngo Uramubona mwabanaga uyu na mwana nyogokuru, muto, ngo ni muvayo umwana byagenze. wababaye, wishwe n'agahinda. Urumva amagambo ari kuvuga ni amagambo ateye ubwoba bitewe n'ubuzima bubi. Ni ibintu narebye nge bintera agahinda, numva binkoze ku mutima, ndavuga ngo Yitwa nde? dufite icyo twakora twagikora, ubuyobozi bufite icyo bwakora, Mama yitwa ubuyobozi nde? ntibwabura n'icyo bukora kuko ubushobozi burahari. Ubwo turabinginze bayobozi, turabinginze ba nyakubahwa, nimufashe aba bana bige. Ababyeyi babo barabataye, bari kurara mu kiraro, bari kuba mu buzima bubi, bari kurya bibagoye. Mwana aravuga ati: "Ubwo tuye turagangika, twabura tukagangika." Ni ibintu biteye agahinda, Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, bene data. Ariko ndabinginze kugira ngo abashoboye gusenga dusenge. Ejo bundi nahoze nibaza, ndavuga ngo twagize amahirwe, dufite leta itega amatwi imfubyi, igatega amatwi imfakazi, ariko hari abana bari mu buzima bw'ubupfubyi kandi bafite ababyeyi, kandi muri sisiteme ntihagaragara ko ari imfubyi, ndetse abana ugasanga babayeho nabi kuruta abadafite ababyeyi, kubera yuko hariho iteganyagihe, hariho sinzi ukuntu ndi bubyite, hariho gutekererezwa cyangwa gutekerereza abana badafite ababyeyi bitwa imfubyi, hariho no gutekerereza imfakazi zidafite abagabo, ariko abana bafite ababyeyi bombi, iyo umuntu ari kubumva nyine wumva ngo abafite ababyeyi, ntabwo upfa kumva ko ubwo ubuzima bwabo bugoye. Ariko kugeza iyi saha hari miliyoni z'abana b'imfubyi, z'abana bari mu buzima bw'ubupfubyi ariko bafite ababyeyi. Uko njyewe byambayeho, ndavuga ibintu byambayeho, nkabwirirwa nkaburara, data na mama bahari, ariko ngira ngo njye nuko navutse ndi umwana w'urukundo, navutse ngo ku babyawe mu buryo budateganyijwe, ariko hariho abana barara barira, bakirirwa barira. Njye narababaye, ngeze igihe mfata n'umwanzuro wo kwiyahura, ariko abana banyumva ntabwo mbabwiye ngo mwiyahure, muvutse mu gihe cyiza, navuga ngo. Urabona n'ubuvugizi Ntabwo mu ibi buryo nabutambuka bworoshye. Umunsi wa none Ubuyobozi n'abana, burabimenya mu buryo abana barimo bworoshye, barambwira bati, ariko "Nk'uko tubona mu muhanda, hari ntawe abana, ufite reka mbabwire nta Banyarwanda, papa ufite Banyarwandakazi, nta mama ufite ahangaha, bayobozi, twabaga yaratwirukanye, natwe ubu turi mu muhanda." Navuze ngo reka mbanze numve ko abana muduteze amatwi, hari abana bakwiye gutekerezwa bari mu buzima bazi aho buherereye, ndetse ndahera kuri uyu nguyu. bw'ubupfubyi kandi bafite ababyeyi. Hari n'abari mu buzima buruta kubaho uri imfubyi kandi ufite ababyeyi, kuko aba bana niba bari kurara mu kiraro, aba bana bakaba babuze icyo kurya, abana bakaba babuze umwambaro, abana bakaba babuze aho kurara, abana bakaba babuze uko bajya kwiga, bivuze ngo hari abandi bana bameze nk'aba bari mu buzima nk'ubu kandi bafite ababyeyi, kuko ababyeyi barabataye, ababyeyi babashyize mu ikode baribatamo barigendera. Ni inkuru iteye agahinda, nshuti zanjye, ni inkuru iteye umubabaro, ariko tugire icyo tubikoraho, Byavamo nabo barigendera. Niturekere aha gusa. Rero turabakunda cyane abadukurikiye, Mana ibahe umugisha. Muduhe inama muri comment, muduhe inama. Si twe muha inama gusa, ahubwo muba muri no gukora ubuvugizi bw'aba bana kugira ngo n'ubuyobozi bugire icyo bubikoraho. Kandi tuzi ko dufite ubuyobozi bwiza bwumva bugakora, ntibwumve ngo busige ijambo aho bwari bwumvise, ahubwo bugire icyo bubikoraho. Imana rero ibahe umugisha, turabakunda cyane abadukurikiranye kuri Bavuge Theogene Official. Mugire ibihe byiza, turabishimiye.